Iyi radio mwumva ni radio inkingi, inkingi y'amahoro, ijwi riharanira ukwishyira ukizana kwa buri munyarwanda. Akuzi baraye nyinda basuje muri kongana musabyimana Gaspar. Ndagira ngo mbagezeho ibaruwa Théogène Rudasingwa, Dr. Théogène Rudasingwa yari akaba yaretse jo ku itariki ya 7 y'ukwezi kwa 4 muri 2023. Iyo baruwa yandikiye Perezida Kagame akaba arimo amushinja urusobe rw'ibyaha. Iyo yisomye niho wumva ko umunsi umwe Kagame koko azagezwe ubucamanza kandi ko abantu bazamushinja bagihari kandi niyo bataba bagihari bazaba barabyanditse. Reka nyibasomere iyo baruwa mwumve mukurikire. Muri iyo baruwa rero araterura agira ati: Bwana Paul Kagame utuye mu Rugwiro Village muri Kigali mu Rwanda, nakaba rero yarabyanditse ku itariki ya 7 kwezi kwa 4 mu 2023. Aragira ati: Bwana Kagame, mu byo wavuze muri Kongere ya FPR inkotanyi iherutse, nongeye kumva uvuga ko wahoze ari umunyamabanga mukuru wa FPR yibye maze agahunga. Ati: nubwo utewe ngo mvuge mu mazina, byumvikanye ko ari njye uvuga kuko sibwo bwa mbere. Aravuga ati: mu kwezi kwa gatandatu 2021 mu kiganiro wahaye umunyamakuru wa TV5 Monde, wavuze ko wahoze ari director of cabinet muri presidence yawe y'ibya amafaranga gahunga. Nanyamuje ibyo binyoma byawe mu rwandiko nandikiye umukuru wa TV5 Monde Yves Bigot, ngo nubwo nzi ko wowe n'abagaragu bawe mwayisomye maze abamutsi bawe bakayikurikiza ibitotsi ibindi binyoma no kumara bikabisanzwe nyometse kuri uru rwandiko. Nusubiza ubwenge ku gihe mu mwiherero uzongera uyisome, uzayisangamo ibyo nawuzi. Maze rero wongere ikinyoma ku kindi. Ikinyoma guteranya n'ikinyoma bibyara ikinyoma. Iyo ni imibare y'ibanze ukwiriye kuba uzi, ariko wirengagije kubera ko uteye. Ntiwerura ngo uvuge uti yibyibi akurikiranwa atya ahabwa ibihano runaka. Tunamukurikirana aho yahungiye ngo aryozwe ibyo yibye. Yarakomeje ati: nawe umunyamabanga mukuru wa FPR kuva mu kwezi kwa 8 1993 kugeza mu kwezi kwa 12 1995 ungize ambassadeur muri Amerika. Nabaye director of cabinet muri presidence yawe kuva mu 2000 kugeza mu ntangiriro y'ibihumbi 2004. Nasezeye muri FPR gouvernement n'igisirikare mu nyandiko nakwandikiye ndi mu Rwanda itariki ya 4 y'ukwezi kwa 4 mu 2005. Arakomeza ati: kuki nyuma y'imyaka 18 nguhunze nguhora mu kanwa? Ngo ntabwo ari uko nibye, kuko urabizi neza ko nta n'umwenda n'umwe mfitiye FPR u Rwanda cyangwa Abanyarwanda. Imbaraga mu buto bwanjye nazihaye FPR mu Rwanda. Mu 2011 wankati imyaka 24 ngo mpungabanye umutekano w'u Rwanda. Kugeza na n'ubu umpiga amanywa n'ijoro kunyica. Ibyo byose urabizi kuko ni wowe ucura iyo migambi mibisha. Icyo gifungo wankatiye no guhora utuma abazakuzana igihanga cyanjye ku mbehe, si uko hari ibyo n'ibyo byawe, ibya FPR cyangwa umutungo w'u Rwanda n'ibyo. Habe namba. Bikojeje isoni, biteye agahinda kubona mu Banyarwanda 16,000,000 bategekwa n'umuntu ubeshwaho no kubeshya ku mugaragaro umwaka ugashira undi ugataha. Imyaka 35 y'ibinyoma. Ngo umugabo ungana nawe ufite abana n'abuzukuru arabeshya. Ati: mu magambo ukoresha utazirikana ibyo wowe usaba gusaba ku giti cyawe harimo accountability, kwirengera ingaruka z'ibikorwa no kwiha agaciro. Haryo agaciro ibinyoma bamwita iki? Ngo Kagame ngo ujya wifatira mu ndorerwamo imbere ngo wisuzume apani isura yo hanze, ngo ahubwo mu bwonko no mu mutima ngo urebe ava mu kanwa kawe. Ururimi rwawe n'umuzindaro rw'intambara ziri mu bwonko n'umutima wawe. Wita abantu mwanda, abaginga, ibigarasha, abajura, abajenoside, abateroriste, ibisambo n'ibindi. Iyo witegereje amagambo n'ibikorwa byawe byuzuye ubuginga, ubugarasha, umwanda, ubujura, ubwicanyi, uburiganya, ubutindi n'ibindi. Ngo bityo rero wihaye agaciro gake mu mutima y'Abanyarwanda niyo bagukomera amashyi. Ngo Kagame accountability yawe ni irihe? Urumwicanyi, urumujuru. U Rwanda na 13,000,000
wabigize imfungo wowe nabo wasimbuye Rwanda mwaruhinduye irimbi wabushije abakubanjije bose mu mateka gusiga irangi ryera iryo rimbi wita amajyambere ibikorwa byo urega batavuga rumwe nawe ahubwo nibyo uregwa ngo kugeza na n'ubu utararyozwa ko wahanuye indege muri 1994 ukica abaperezida babiri Habyarimana ntaryamira n'ingaruka byagize ku iyicwa ry'abatutsi n'abahutu ngo kutaryozwa iyicwa ry'abahoze muri RPF RPA ngo kutarabazwa ibihumbi magana n'amagana by'abahutu wishe mu Rwanda no muri Congo ngo Kagame uwo mutungo wigwijeho ngo harya n'umurage w'ababyeyi bawe bagusigiye indege inzu zitagira umubare mu Rwanda no hanze yarwo amamodoka amamiliyoni y'amadolari mu mabanki hirya no hino ku isi ibyo si byo wibye abanyamuryango ba FPL bagufashije imfubyi abapfakazi ibimuga by'intambara umutungo w'abanyarwanda wiba buri munsi cyangwa usesagura si byo byagufashije si byo byagafashije abacitse ku icumu baba batutsi cyangwa abahutu amajyambere uvuga mu magorofa yawe imihanda ikubuye muri Kigali si byo byakavanya abana b'u Rwanda muri bwaki inzara ubukene ubushomeri mu rubyiruko mu Rwanda izo ndege imodoka amazu amadora ruhishe mu mahanga byubatse amashuri y'abana anganiki byakubatse amavuriro anganiki byishyuwe abakozi banganiki ushyizemo n'abasirikari n'abapolisi ngo muri rya kinamico wise Congrès FPL ngo izina rikwiye ryakabaye ikiriyo cya FPL nyuma y'imyaka 35 waravuze ngo abahunze nta na kimwe bagezeho ese abasigaye muri iyo ntumbi ya FPL bageze ku abo bajenerali bashyize ku gatebe bageze ku abanyapolitiki bose ba FPL baruciye bakarumira ubu barasetse ngo nyamara rero kwitandukanya n'inkozi y'ibibi n'intambwe ikomeye ngo urabizi kandi nubwo utabyatura ko kuva nguhunze natanze umusanzu mu kugaragaza ububi bw'ubutegetsi bwawe ngo kandi sinzahwema gutanga uwo musanzu nicyo gituma nguhora ku mutima no mu kanwa ngo kuko rero wiyambitse ubusa wigize nka wa wundi wigize agataro akayorivu ubu wambwira igihombo cyawe mu gushimuta ugafunga rusese bagina none se ko abagutegeka bakureba igitsuri ugasubira inyuma n'ipfunwe ryinshi w'imyizi muso wungutse iki mu gutera Kongo umena amaraso y'abana mu Rwanda n'abanyekongo wungutse iki mu kugambanira impunzi abongereza badashaka usabiriza ibyo kongera ibyo wiba abanyarwanda ngo uri umwami wiyambitse ubusa ngo Yesu Kristo yaravuze ngo abicisha inkota niyo bazazi yarongeye ati bimaze iki kubona ubutunzi bw'isi ugatakaza roho yawe ngo Bibiliya itwigisha ko twavuye mu mukungugu kandi tuzawusubiramo sinakubwira ngo subiza inkota mu rwubati ntubishaka ntunabishoboye kuko warenze ihaniro sinakubwira ngo rekeraho kubeshya niyo kamere yawe yewe sinakubwira ngo rekeraho kwiba ibyagatunze abanyarwanda ngo ibyo wuzuza mu bigega byawe bwite urabirya nta mahoro ukarara ijoro ubunze umutima urwana n'abazimu muri iryo rimbi utuyemo Kagame wafashe igihugu ingwate wigwizaho umutungo urica urafunga Kagame watakaje roho niba hariyo wigeze gusa igihe kirageze gusa igihe kiregereje ko uzasarura ibyo wabibye ngo uriteguye Dr. Théogène Rudasingwa uri Washington DC muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika murabyumvise rero iyo baruwa irakakaye kubera ko ivimuzi ibyaha byose Kagame ashinjwa kandi nk'uko nabivuze ngitangira umunsi umwe bizajya hanze bizamugonga ngaho mwirirwe mwari kumwe na Musabyimana Gaspard.